hakundi gihe nagendeye nk'ubu ngize nkasitara sinaba mpfuye nabi nkapfa ntariye ifunguro ryanjye ego rero ayavuga ngo umuntu umena ibiryo birangira ari masabiriza atanabona n'ahantu habikura hisha mu nda n'ubwenge nzi ego ahubwo iyo aba ari kera ku ngoma y'abami abantu baba abayobozi bidasabye kwiga nk'ubu ngubu mba ndi nuza mba ndi umwami w'umukenke cyangwa se ari nge bitaba ngo chief of nimba ari kawu abami b'inka n'abami b'inuza bamwe bashinzwe gukusanya amaturo bayajyana ibwami ko nta mukobwa muri resitora aransekeje ubu mbaga ifunguro ryanjye ndi burisige sinjye wabwiye ngo banyarurire byinshi reka aramenye njyewe kuba ndiye ngahaga se byasobanurwaga yuko ndi busige ibyanjye ntabwo nari bubisiga nk'ubu siyo mbisiga bakajya kubimena imana ikazampanisha kutongera kubona ibiryo mukomere hisha mu nda we mukomere ja ese ugenda n'impamba rero asigaho mu muco ntabwo ibyo bintu byemewe kwanza kabiri kangahe nta muntu wemerewe gusuhuza umuntu uri kurya iyo usanze abantu barya no ubwo se unkoze mu ntoki ukanyanduza ntabwo uzi ko intoki z'abantu ziba zanduye ibyo si ibijumba mwana ibyo ntabwo ari ibijumba nimba ari byo ni ukuri nta gikijumba ntabwo nk'uhe sitori yabyo uteranga nk'uhe sitori yabyo dore nandi muri resitora imwe mu mujyi mvu nturutse mu mujyi nagiye kugurisha ihene yani yagurishije yandi byara batatu bankubise inoti y'ijana noneho uragura n'akantu mwana yose nyatsinze nkatiye ahantu mu ryinyo ariko nyereka umukobwa nkozeho gutya shamaze ni kugira mwemeze icyaha hasi tundi nyereka ariko utuntu turimo noneho mbonye nyine binshiranye navuga nti n'ubundi ni yare nta heza hisi anyaruriye ibiryo byinshi urumva ndarya ngezeho ngo ivuto bisigaye do misa mbipfunyika jewe wari wagiye gukora iki se ivuto ivuto wari wagiye gukora iki amateka y'ivuto se ntahuzi ni mu murenge witwa Vutu no bajya bavuga ngo yaguye ivuto uwo murenge ubaho nk'uko habaho indi mirenge nta mwana reba imyaka ingana gutya sigaho we oya naje kugukora n'abanyacyatondagiye kubera ko ahisize kwanza rero atondagiyemo ibintu byinshi bitewe nuko mbona ushaka kuzana ubwenge bwinshi ngiye kukubwira ijambo rimwe uryumve wihuse uri tayari uko tayari ndavuze ngo ndashaka kwijijishaho gake nkakubona mu bitugu urenga mu bitugu ndashaka kureba ibitugu byawe kubera kuri murya se none ntaryo ndashaka kureba ibitugu byawe we soni are reka nkwereke rero mwigeze urya sura ry'uryo wowe uzi uko bahaha ejo ndi si wowe numvise umugore wawe ari gutaka avuze induru ngo ntujye umuhahira paseka ni wa muhungu uhisha mu nda njye mabukwe rwose aho bicara uriya mukobwa jewe se yanyikoza yari yanyimye nanjye ni wa muhungu uhisha mu nda se uriya mukobwa wawe aho ucyanda murongora da jewe niyo kutungu ahubwo ushobora kuzamucura ntabwo ari kuzamushaka gusa ahubwo urashaka kuzamucura reka nkumare mu ngenge mwana bagiye kunzanira amazi umva umaze isine y'ibijumba
none ngo nkuzanire amazi sinagusabye wampaye nagira ngo nkumve ibaze ikintu nk'iki cy'ubwanwa rwose gisaba umwana yewe urasaba muhinja ibiryo ako se hishamo ko naherutse uri umuhungu Jesi bebe naherutse uri umuhungu mwiza urambagiza sha iyo ndwara yagufashe ryari kurambagiza ntaho bya nimba ari n'umukobwa uzamurira mu naho byagiye uzamurira mu nzu rwose kandi umva n'ikindi reka wikwirirwa ujya muri byinshi urabona mukobwa wawe arise njye ndabizi arankunda kandi bajya bavuga ngo umugabo urya ni nawe uhaha yari ataramenya kuri iki ngicyo nimba mwari muzi ko mugiye kuntera isoni ibiryo byanjye nkabireka ahubwo namusabye yanyimye mwavamo abagambanyi ntawe kibonye kuko wamurira mu nzu njye ndabona ntawe ukibonye wamurira mu nzu mwasabye n'akamanya kanyuma ntako yakwihera ubu twarangije kumenya uwo ari nimba uzi yuko rero jyewe rero nkangwa n'inuza bajya bavuga ngo kuyavuga siko kuyamara niba umukobwa wankunda koko ngo nariye kurya nyine umugabo nuwagize gute ubwo rero renda kwidefanda ngo amavuta y'umugabo namuraye ku mubiri akasa mutatu ko mbona urabeho ko mbona mira nawe ukamira inuza amatwi nkubwire rata ariko yishamo barinda kugucurira abakobwa ndi waba mfite niba zanira naba nawe rata inkumi ya naka nukurya umusore wa naka kare kose nabiyo baza bavuga nkawe bantu nampoberera yego rwose ngewe umukobwa ndamufite yewe yisha mu nda we yewe ugeza haga ugeza haga ugeza haga ugeza aho gusanga n'abanyokuru ndamufite zaninka ndamufite ari se wawe cyane umukobwa wawe na nyina wundi yabyaye abakobwa nawe kandi n'umugabo sabi ibirya abana ngira inda ariko nanjye mbese uhahira urugo rwawe ntabwo ngeruka mwana kije umva kubera ko dusigaye tuba mu mujyi turya imiceri n'akawunga n'ibitoki ntabwo duheruka nta kibonye ikijumba umva nkubwire n'amateka y'iki kijumba resitora shabi ibeshye ngo bangaburiye byinshi kiba kirasigaye ubu none n'injyo zaniye nzaguha umukobwa rwose ntabwo ari cyose hoshi ndakumanyuriraho ma yewe byanditse mu nda ndabibonye yewe n'uwariye dido yewe ngaho sangira na nyokobukwe mushya inyota na nyokobukwe mushya yewe urabeho akira ngo he wakubikira kira ngo he wa mugabo we utazagenda utuvuga ngo turi ibisambo murakoze ariko rero giti kibazo yewe bari abakobwa bawe bagenda nk'abari kuza mana y'isi n'ijuru arisa ndamuhombye n'amatayi afite humura dorari nazana nta kuntu wari kunyuma ngo ugere amahoro nk'ikijumba uzajye kunsabira imbabazi urama 2 nzisubira urama 2 nejo uzanzanira ariko nese nakubwiye ko nagurishije ihene akira nguheho uzagenda unsabira imbabazi yewe we ndamuka maze icyumweru kimwe mama wari sataje kumbwira yuko yambabariye n'abakobwa b'uyubo wapishwe kareka umva uzashaka n'ibindi Jesi hisha mu nda apana muraho amakuru ye amakuru ni meza waje gusarura se naje kurebamo ko harimo ikigori cyaba cyese ngo tujye kuganura ndabona ari n'utubeya nitwo twiza ndashaje ntabwo nkigira amenyo mba nishakira ariko se kuvuga ko ari ugutaruka yego wamenya amakuru ra amakuru yandi niko narinze umuhungu wa musaza ngagize ikibazo ngo wamuteye utwatsi ngo ntago uzamuha umukobwa wawe musaza gihe se nkingira abasaza oya ni umuhungu wa musaza niko ndi kuvuga umuhungu wa musaza uriya hisha mu nda urabeho ahubwo niba ari n'ibyo byakugenzaga urabeho uriya ntabwo aragera igihe cyo kubaho ugize isoni kubera ko cyagihe cyangwa ahubwo ugize isoni z'uko wamusabye akakwima none urebwira ngo uje kumusabira imbabazi ntibishoboka yenda ahubwo ihangane oya nawe ukwiye kugira imbabazi
Karori. Biriwe kabate. Amakuru ni meza. yego. Ese ko kuvuga ari ugutaruka? Yego. Koko amakuru ndi kumva hanze aha nibyo? Ateye atese kandi. Ngo hisha mu nda wa mukobwa wawe ko naherutse bahitinganye cyari cyose kibizi. Ngo waramukatiye waramumwimye. Reka. Je uriya ntabwo namuha umwana wanjye yazamurira mu nzu. Aha. Uriya muntu ugenda arira mu nzira. Yego. Agendana igikapu ahetse igikapu cyuzuye ibijumba. Cyane. Narinzi ko ari ukubeshya naho ego ko mana yanjye. Reka ni inkuru niboneye. Aha reka nigendere mama we. Ibyo ubu ntibinkurikira. Narasinga. Sha. Mana y'isi n'ijuru. Harya ko bajya bavuga ngo nta muntu usaza atiyononeye. Nta n'umuntu ushobora kuvuka ngo amara imyaka ingari ndapfa adasebye. Narasebye mana y'isi n'ijuru. Iki gisebo nzagikwizahe. Mabukwe wandaga kuba mabukwe mbone mu kanwa ndimo kurya. Cyo koza koko ngo ubwenge buza ubujiji buhise. Urabizi? Ndaje nimuke njye kubaka izina handi ndebe ko iki gisebo nakoze kimva. Fini empwe intermine njyewe hisha mu nda. Ntago nakemera gusebera ina. Hapana. No.